Dieu gire quoi. Boring. Reka twinjire sha. Nyuma y'isenyuka rya country record bivuga yuko witwa Nopuja. Yeah. Hari uburyo atajya yishyura abakozi ariyo mpamvu bagenda bamucika. Nimba country record yari ifite element aragenda. Kiza aragiye, package aragiye, ikibazo kirimo ni ikihe? Nawe nk'umu promoter. Ikibazo kigaragara nk'iki kimero. Kuki batambaye tarani? Yicare yige. Ok, komeza tubwire. Muri jugumi. Yee. Muri jugumi. Yee. Njyewe ndumiwe. Yari yumijwe n'ibiki? Abandi bantu bari kuribaza jugumi bari kwishimira igikombe cya APR undigaje kuvuga ngo arumiwe. Yumijwe n'ibiki? Ayo reka mushimo cyane ndi kwicana ku Isan Media Entertainment mugira na urakoze wa kwesa subscribe. Na utarakora subscribe, reka mutse kwa subscribe, bune tete tubana umunsi kuwonde. Muko bisanzwe ndacyarirwa da promote. Worinde. Worinde. Wao go worinde nyine wowe. Ndi ndacyarirwa da promote. Njewe ndi inde. Njewe ndi sky tu. Sky tu? Yego. Aza karwa tu. Utangiye guseka. Niko. Umeze neza? Mana meze fresh sana. Meze neza ndashima Imana. Yego. Ese wajye uvuga ibyo bintu byikirize neza yirwa. Kubera iki buri munsi ushaka kunyiyetsa? Ase mwirije bro. Utangiye guseka ibiki? Iyi karuvati wayiguze. Buretse gato iyi karuvati wayiguze. Buretse nyine banze mubaze. Wewe wayiguze ni iyawe? Ni iyawe. Wewe kutayambaye? Uyu mbajije ngo wowe urinde, wowe urinde, wowe ubundi wowe. Kina wana kura kurubata ni. Unyine we, ufite iki se? Cyahe. Eh. Reka mbaye nerekana outfit bas. Uraze oya zihurije. Eh. Wizere kare. Abazizi barazizi. Hari byo gucyo byita ngo ki? Uri umufashe n'uko wambaye. Ndi umufashe nyise. Oya. Nta kundi byita aje. Nta kintu wavuze mu byo ushaka. Sigambara ngambata. Eh. Urwego rwanjye ndarubonye mbata ko irwo reka nkubwize ukuri mani mbabura ibyo bintu tubireke abantu bari bamumbuye ku isano uza kumbwira mbata mbata umaze guta urwego cyakoza mani urwego rwawe nawe cyakoza mani oya utangiye kumbwira abafana bawe abafana banjye bahe bambata nyine niho bakunda irwa da promoter hari abandi bakuzi se wiza nitiko iyi wowe ufite iki uri kwandika message Ukwe kuri sio karuvati ni wazi kuri bata mbata afite ubushobozi bwo kugura karuvati nk'iyi arabufite tuvugisha ukuri sinshaka gupromotinga bambata nibura kumbwira bankoko cyangwa umbwire bahene ngiye kumbwira bambata wari umeze neza sha meze neza ariko warigaritse koko nabonye wasohokeye muri kubyina utuntu twatuni twutunuze Oya ariko ikibazo cyawe rero nimba uri umufana wanjye nimba undwanya hirwa nyuma y'uko utangiye kumbwira ubwo bugambo umbwira uburyo ngo shanga umuziki nawe uretse nkajya mbona muri comment zanjye uza undekuraho imirire uretse gatoya hirwa ibyo bintu tubireke reka tugendane gato gato etape par etape abantu benshi bamaze kumbwira ngo kuki udaherukana na hirwa shanga umurekureho rokete rindira ngikora kureho wowe hirwa nyuma y'uko uvuze ayo magambo Ibyo nkweretse urabyibuka ngiye mfata telefone yanjye nkakumvisha indirimbo yanjye wavuze gute aryahirwa buretse gatoya wavuze gute ibyo wavuze urabyibuka cyangwa ntabwo byibuka byibuka wavuze gute indirimbo ni nziza wowe ukamubwira wangwanyije gake gusa navuze ngo buretse wangwanyije gake buretse wangwanyije gake asa koko amba kwaduka we wangwanyije gake Ni nyuma yuko kidi arekuye idage ikagoye ngavayiro inkoma mashi yawe ato inkoma mashi yanjye yese nge se ndi inkoma mashi yawe ndi inkoma mashi yawe urakoze rero nyuma yuko inkoma mashi yego y'igihugu sky to abagaye irakuye umuzigo ukaba uri gukavaringa igihugu cyose sha nkomera mashi kace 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 urakoze cyane nibi byo bintu byose babaze kubikora igihugu cyose kaba cyice kigaragiye sky to Ninjye muntu ufite indirimbo iri gutwika idage ndayizije. Oya. Ni ukuri kuri mana. Nwa mukidi cyari yigese. Ati mana yanjye, mana yanjye, mana yanjye.
hirwa soka no agora ariko ugiye kumbaza iki gundi ugende no kwivideo zakozwe yego bakicaza umuntu akiga gute akeka kwatiga ibikorwa byaje nako byivugiye se igiye narimaze nasohora indirimbo nazo ya Majid the Black birangazura akomana ubizagende gute ariko nabwo abashite bwo gusohora indirimbo ko Bruce Melody ya ngo yarapya afite gando gusohora rw'umuntu ubutangiye kumupromoting yego promota yinjiza mu mwandiko promo yese kandi bizane reka unyinjiza mu mwandiko wa promo nese ko ubutangiye kumupromotinga ginakubajije yinjiza mu mwandiko twari turi muri store yego umwandiko w'uyu munsi ni wowe wavura we yinjiza yinjiza ubu yinjiza shanye ndera wavura adore kuri mira wavura nyuma yuko preskizi yego avuye muri country record yego bivuze ko bambwiye ngo package ngo nawe Go package ya mwe muri studio muri RF. Ngari ngo muri RF ngo yave muri country ngo muri RF. Ibyo muri bya understanding gose. Promoter mama ku. Ako se uri umupromoter gute umupromoter udafite amakuru yo producer. Abantu niba dukubise praka yuko element ya fiye muri studio. Muri 155. Ngawo promoter mbwire. Abanyarwanda hirwa singuye ni mujye mubona uburyo agaragusa gati nange mumumbariza ikibazo mu promote utaza aho ba element bari kubarizwa havuge havuge nyine hari element hari keys yego hari package yego bose baturutse kwa no kuje buretse gatoye promote ambwiye package yego muri country komanda zero yawe nuko man hirwa urwego rw'ubu promoter rwa bwawe hirwa ibintu byo kuvuga ngo hirwa da promoter bireke nuko uri kw'Imana bireke nese gusa ku mu promoter gute utaza abantu package ari ariko reka nkubaze ese kiza rihe buretse kandi ariko se uyu muntu rera avuga ni bibi yego kiza rihe kiza cyane mu country kwano kuja mugiye narabona ibiganiro bigiye reka nzamusobanurire reka nzamusobanurire mugiye narabona waragiye tamanirwa ariko ibintu ukora bise gato kizi yavuze ngo aragiye yego mugiye narabona indirimbo yasohotse ya kizi na studio ari kubarizwa ese mundi reka nkubaze ari ugupromotinga no kuba umufana ukora iki uri umufana cyangwa uri umupromotinga uri promotinga yego ariko wimbira ngo kizi yavuye muri country nta gikorwa ndabona cyasohotse mu rwego rwo kiza hehe arahana iretere yanditse ni wowe yanditse na iretere wabonye ubonye country se muri ako mana shahirwa urajena na kabisa ari igenyi cyakoze amana uri igisazi kabisa oye ngire ukubaza tugende uri kumbaza mu bikize ikintu ku kindi sibyo iyi kiye kintu element baravuze ngo avuye muri 155 okay sibyo wabonye agenda ariko ntabwo yigeze seze wabonye agenda kize na seze biragaragara ahubwo mbwira ngo package package bagiye ngo yakoza no produce wo muri yivuze ko ngo aya ibintu kazibe cyuko abishyira ibikize ngo biravuga ko ngo package yavuye muri county record yavuye ngo rekarize Reka ngomba kurusha yego ruma yego ngo package ngo kuva muri country ngo yagiye adasezeye urumva ngo birangira sha ngo yagiye twago amafaranga ya anga ako se bundi mu pako rero nawe wose jyano ndi mu rubanza biretse gato jyete mu rubanza hirwa jyende mu rubanza turi kwiterera story yego hirwa ntabwo z'ibintu byanjye nawe ndabizi None uwanzanye mu rukiko none oya je mba cha kumenya makuru mba ndi kubariza umuntu none buretse gato buretse gato anye uri wowe uri kuvundi rero promoter ako je ndi kubariza umuntu uri hano nyama nza ukore ku rocket oya nuko je nacho wonde kura nacho nzi usazi jewe wowe ndi je hirwe wowe ndi reka twinjire sha yego Nyuma yisenyuka rya country record bivuga yuko witwa Nopuja. Yego. Hari uburyo atajye yishyura abakozi ariyo mpamvu bagenda bamucika. Mhm. Ese koko nimba turi kuganira. Yego. Nimba koko Nopuja. Mhm. No mu boss. Mhm.
nimba element asohotse muri studio yego package akagenda yego keys akagenda yego bro tuganire promoter we mm. Ikibazo kirimo niki turi kwiganirira nabo reka turi muri beef ikibazo cyagihari kiba kinagaragara oya vugisha ariko mana wi ikibazo cyawe nawe rero nagira umutima wawe unangira umutima wawe nkubaje ikibazo kuba bosi kubera kuri ko mu mashya y'abakire uri kongwa kuvugisha ukuri kugira ngo batakwikoma wavugishije ukuri ko naruskuri okay ubwo urashaka abagwa akazi reka dukomeze akaye kwetsubanura ibyo uri kumbira hirwa ugiye reka kuza mpfubirana nabwo amenye umuntu udashobotse ntago ntabwo amenye ngo ninde worashobotse ariko mwana hirwa ukunda gutse apo hirwa rero nashize mane iki kiganiro base tukireke waretse tukavugisha ukuri yee tuvugisha ukuri none se ndakubajije ngo ukuri ngo nimba country record yee yari ifite element aragenda yee kiza aragiye package aragiye ikibazo kirimo niki nawe mu promote icyo kigaragara nko kiri muri country country ko dinori country ninde Sasabe company ntabwo amenye ninde one of the business ninde no kuja yego nyine ubwo niba kibazo ese kuki utinya kuvuga wegera buri nyakuvuga yego ibyo niwe ubivuga buretse ariko mana shahirwa iki kiganiro nabo kuza kukigendana n'umuntu muvanye yambitse ahirwa iyo ari kunywa udusazi twamba fashura ifite byagora umuntu ndi kumubaza ikibazo ngo yatsubije ari kunshisha hirya no hino ikibazo ngo kinabo kumvise yako se ndi kumubaza ibibiri urabyumva hirwa ndamubajije niba koko element yakuye muri studio muri county kiza regiye package regiye ikibazo ni iki muri company country record company ni yande niye no project ne no niyo ngo katari kubivuga yeye ko shaka je birwa bagutameka ngo yine ngo yine no project yiye mu buzi mahirwa no project aba pro yego Karisa John we je du kimwe cyo na Karisa John yes utangiye kuzagira ufatira ubwo no muzanye gute muzanye gute se ndaga no mu promoter nka Wajye ngo rwatambika ngo nimukazaje muvuga nge nzaje mbari ku roketi reka twikomereze ejo bundi nakubonye uri uri bari andera muri tekino muri tekino wavuye mu magara tena ndi muri tekino yego yibwira makuru yaha mana yaje uzi ibintu byabereye aha uzi ibintu byabereye hiyo yego reka wiye urusha wafura yego fura ari abantu bakunye ngo iyo gatanye ngo wafura eh kigenda twinjira mu mwandiko wafura we nyuma yikugeza muri tekino yego ikintu nibajije gese bruce ego gutubwire harya bruce brode yagiye bimbwire promoter we ari kontra twara yibanye muri tekino kontra ni aranti ya mbere urabizi neza uretse gato yari kunuka je define bagira ngo kwizu zabantu ugira fanatisme mu buzima bana fanatisme ari buru byawe rero c'est contraire oh ya tubyiwe rero ibintu byo gufara bwa yego nabo namubonye we gira icyo rushatse kuvuga hite gusubiza nje tukugira ko 20 irambire iriya kamwe eh kamwe ni 20 yere Bruce Melody eh kuki batamwe tarani yicare yike okay komeza tubwire ni cyabite byo automatra cyangwa umuteye frop shop gihure oya sugo burwa burwa nako twamaze kurubona ariko ngo kuki uteye uti ngaragaza rwa base yego nyuma yuko yitwa kid guturuka hehe na hehe teta yinjije miliyoni 6 tujye kugaragaza rwego ubaka kare kuri pom play indirimbo bite dage na Spotify na hehe indirimbo irayoboye yego turi kugenda urabyemera ndabyemera teta imeze gute irayoboye cyangwa ngo ugiye kugira irayoboye irayowe nawo ugiye kugira kare kuri pom play na hehe idage ifite views zingana gute imeze gute ibyo bintu tubigendane na irayoboye mu ndirimbo nshyashya zo mu Rwanda mukuru wa Bruce Melody ari he nandi baheruka yego yego sawa nta kibazo imibare ni ivugiye yego turi kuganira ibyo bintu ni bigaragara twagiye yego
Jeho ngiye kukugaruka. Turi mu kiganiro wande kwa rokete uravuga ngo nabicawe keshaskaye. Imeze kera kunande. Ndabyibuka. Indirimba yifite views zingana gute? 31. Nibyo. Eh no monster rose. Uri kubire? Yego. Cyangwa byarenze. No monster rose rwose. Bicara wige sky 2 imaze kugira hafi reka ndeve. No kwende muna shaka kuzareba cyo kiganiro byarenze. Ariko reka tuhe nibari hari kano kari. Oya cyo ako se promoter. Bicara wige 31 ko nabivuga sibyo? Mu masaha 18. Yego. Yego. Abandi baragira 500 masaha 10 ngaho tanye kuri. Uri ku celebrating 31. Nukambira bigize. Koko. Ako namwe rero no. Oya uri guselebura. Irwa abo bantu bakuye. Yeme bitonze. Uri guselebura 31 masaha 17. Wowe bya byagenze gutarya maka. Yeze ko ndizatinze. Wowe uretse gato. Uvu nyine bishatse kuvuga ngo wahirwa maka cha nitaye bisoja. Oya. Nasanjambi aka ngera. Wowe uretse bisoja uwo musirikare none. Naho ndebe. I'm going to go to the house. Come on, Debeni nyuma yuko ngeze abantu babona igitaramo nkabona uburyo yakiriwe yakiriwe mu biganza byiza ariko se koko nimba Debeni iyo kamon 20 nkuko bivuga sibyo yaraje ese kuki batamuhaye 30 inde Bruce Melody yego ubwo nuko ngo Bruce Melody yavanze akazi birumvikana Siko bimeze yego birumvikana nimba koko wowe ibyo bintu bizi nk'umu promoter icyerekezo cya Bruce Melody kiri turi kuganira hirwa ariko se reka buretse ikibazo cya Bruce wowe ibintu byawe byose wabigize brag wabigize ibintu wowe wewe rwo reka mubwize ukuri ibintu byose wari wifashe ubigira ibintu byo guseka byo gukina nabyo yego guseka nabo ntabwo byuseka None turi mu bikinge nawe ndaganira kantu kandi turi kuganira hirwa yego kandi nge hirwa reka mubwire ikintu cyane nchakugucaho ndashaka kugucaho ikintu cyo kutazajya umenya ukuri yego hirwa gerageza umenye ukuri umenye ibintu giye kuvuga aho biri kwerekira yego
Bruce Melody ni umuntu wa danje. Ni wa danje. Nage ndabyeye. The Ben ni umuntu wa danje. Ni wa danje. Wowe uri iki? Ni wa danje. Ni wa danje. Je ni wa danje. Ariko ariko telefone nagusabiye kwa boss ni wa yinyo. Oya banzure. Shandika hirwa mbabara kabisa. Urebe gihe ndirimbo nashireho kwa banze rwande se tukagendana gatogato. Urebe gatacho giye atangiye gutwikira. Yego. Eni sawa. Oka sawa. Hirwa uretse ka uri apo semana hirwa mbabari kuko. Seka twikomereze. Yego. Ne twa turi ku The Ben. Na Bruce. Na Bruce Melody. Yego. Ndaga kugaruka hari ndi nkuri hari. Nuko Bruce Melody yakomba kurimba muri ape. Ni ajay kubera iki impamba tagereyo nukuvuga ngo impamba tagaragayeyo impamba tagaragayeyo y'umuntu yarafite ubwoba krisizi na Riderman aya ari ndo byo ntiyazongera ko ndirimba ne ubundi saziretse ubundi bwo ubundi aziretse bwo habura abazikora ariko ntaga makuru atohoje neza wayamaye nkuko yatohoje nayo nyene kugu we nuri mu promoter nge se ndo mu promoter tuye habantu badukurikije cyahereza ba yego reka mbivuge kibazo ni mbivuge uzanyita ka simuzi aya ntabwo zakwita ka wan from simuzi don't get nyuma yuko Bruce Melody ari kwitegura umukino n'abakire ngo yanze kugaragara ko mana abantu bakina na platform we ubu Bruce Melody ari kugwa kuko kwanga kuza kuririmbira abafana ba muri stade ahubwo yagize ubwo kuko krisizi ajya kumwicaza agafata isomo Onde se Bruce Melody ari kuza kuririmba when she's around na Chris Isaac. Chris Isaac ufite zaje ugumira ufite inano ufite ibice ufite za Eden. Ngabwire ndiri bari kuza kuri she when she's around ari bayiririmba gute. Promoter ndirimbira sha promoter. Sindo muhanzi. Na we abukunda ndabaza ndirimbira ya ndirimbo ye. Na ba ndo muhanzi. Ndirimbira ndirimbo ye. When she's around. Ugize tarimba ndumwe. Ndomewe yatarimba ndumwe aga muri jugumira eh muri jugumira eh ngewe ndumwe yari yumijwe n'ibiki abandi bantu bari kuri bazaje kugumira bari kwishimira igikombe cya APR undigaje kuvuga ngo arumiwe yumijwe n'ibiki kuko hari mukagoro wako atari kuri masampoya eh yari kuri masampoya sasita zijuru Apa ini bisa kurung masa zaman saya kau ibu? Oh ya, kata jenda ini nes. Iya. Sejauh. Oh ya, bisa kau mani kau ibu? Ama kuru atau hoi? Naya, bucu cino syak. Ya tinya krisis. Oh ya. Hari kau gua naste jadi. Abang di bari limbie. Kau seman. Eh sebrece kau tu. Hari kau mana? Brece kau abang jago andre. Nga Bruce Melody. Yego. Eh se nga Bruce Melody. Yarate ne stage. Ese harmonize na ba Diamond nako baje baririmbira mu kibuga. Kama bara ba tip man Bruce rero nawe agiye kwize. Yes. Kane ndabiguhanuri. Impamvu Bruce akakaje agiye kuzima nimba koko Bruce Melody. Yego. Ngamba kurumaye. Yego. Yanze kujya kuririmbira abanyarwanda bakunda APR FC. Akavuga ngo ni ikibazo cya stage. Bruce we reka ngubwize kuri. Duo mberenye. Ndiwe kichara kipa. Ni Bruce mero. Nichazo tuyone leo. Nabi bonus. Mugire ni mambu kandi. Ni mambu ni masuzu guji. Kuza kuri ni mamuni chochivuga. Vada ambo ni platinum. Na wa harmonize. Kwa na mwenye kumastadi. Adi ata andukani. Jewese na wuna hiri rindiyamu. Urabjivu kabreza katoji. Urabjivu kijamini tukwa rimuru nyonje na yotko ndakuna menakura. Umahoro. Mahoro nyo. Yego. Muri Rayon Sports de. Yego. Kuki nagiye yo? Undi we yagiye? Kuri Skype. Akusikaje na Bruce Melody ni brand standuka. Ne kamwe. Ese wani ushora kubetse. Yego ve no mukiganiro wiye mu honga. Mu honga aho na ntukanye. None se yo te. Ariko uyu muntu cyane ugire ka bazaze ibirwa. Reka muzi ikibazo kimwe hirwa. Yego. Kuki mana te? Ute se ka. Ako mana skore maze kubona yuko turakorana ariko nawe. Tiada bukan.
umfana mu we buryo we wumva ko ibintu nakoze abandi batabikora buretse gatoya ari Senderi international hit na Bruce Melody ninde wakoze ibintu bya dance Senderi yakoze ibintu bya dance cyakoze ibintu bya dance gukiyemera kaza karirimbira kuri tapi akazenguruka no seririmba nukuri umuntu adatekereze ariko reka nze mubwire ikintu cyashobora buretse gatoya nicyo kintu buretse ahubwo twinjire no mu Rwanda buretse gatoya bintu nabajya mu ndi barikora bajya muri Simba irimba kandi irimba kuri stade eh buretse tuganire gatoya nabikuvuga ngo kuri yego ngo yanze ari ku stage mese ngo ngo ya stage ya ngo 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 muri kunteranira muri kuri ahubwo wowe nyine uri kuvuga amafuti yirwa oya nje ni ukwereka ibintu bizima ibiye bizima uri kunyereka ariko se ubundi promoter nawe nje reka mubwize ukuri se baramana abo promoter bari naba bitatu na Bruce Melody yesha yesha reka mwe kimwe cy'amahinga yesha stage reka giye ngo kimwe cy'amahinga ni ruso oya imakano kihore kihore uragira ngo ngendere mu mujyune nawe se oya ndagira ngo reka uka umere neza Eh nabona reshya. Ati yizo zigiye wakinyirije. Kundi musasi ni yo bondereje mu bihira. Hirwa bundi bite? Ni fresh. Hirwa ndagira ngo yego. Tugaruka kuri iki kintu. Naga ari ngo kumusani asuzugura ahantu bamutumiye. Yego. Ahubwo cyeretse wenda nimba atari yishyu. Ariko na Diamond ni gusuzugura. Buretse gatoya. Nakandi gitabo teguye. Buretse gatoya. Je Bruce Melody nawe yasuzuguye kuza muri show ya Ape kuko yende gitabo kitakiri. Igitaramo cyari kitari giteguye neza. Giteguye neza bitewe. Niko bivugwa. Nibiravuga ko na stage kandi na stage urumva aba hari bwo ibintu byinshi cyane. Yego. Yes. Sawa. Nakamara kajya gutegura igitaramo. Azafite stage. Je. Yego. Hariyo ukoze iki? Je ariko Kamara yaje kubigezaho sibyo? Imunda mufasha kuri promoting. Indes Kamara. Tera mu kiyo tuzabwinga vayo. Ubwo ni urwego rwawe nyine. Wese uri ku rwego rwa Fer. Okay, ngo akomeze tubwire. Bro, umva mubwire. Nuko ngo performance z'abantu ziratandukanye. Yego. Nimba umuntu yiza yarakoze ibyo bintu muri stade muri stade. Diamond agakora ibyo bintu muri stade. Bruce Melody umugani wawe sha. Wowe urinde Bruce. Yuhu! Ari iki gisozi ni yuhu nyine. Simusubirije se. Watinye kirisizisha. Jugumira. Aho ngaho ntabwo nyereka performance ye. Aho nibuza kubyemera. Ngira indirimbo zo kwijandika. Tuba ko Bruce atazongera kujya ku bitaramo kubera ko abantu bana basongeye. Reka shamura kurishara wiga yanyu. Ubundi se ubundi ari gukora ibiki. Gaona na sorry ndi bakakanya na sorry cyane. Biraza kugaraga. Hai hai na we comes. Ziraza. Kandi rero uyu muntu kukatafana. Nyamara yirwa ubona wewe uri munsi dora akubundi. Uraho neza afura. Urabatura kumbura yego mfura nzima. Ni uno kuba ngo hari abantu baba ku mwesikaye turahirwa nuko ngo kutwibira wogera hirwa. Nuko ngo hirwa ari positive ari negative ngiye ngo aba positive. Cyane. Wagira ngo hirwa turavuka. Ese ubundi hi turavuka. Akushobora gusanga ni nabyo. By the way, witwa hahirwa, nge nitwa hahirwa base. Yego, nge nitwa hahirwa. Ukwitwa hahirwa. Umuhungu wanjye akitwa hahirwa. Yego. Umukobwa wanjye akitwa ihirwa. Yego dadi. Why you said that thing akugura kamu boko kugati wa mfuro. Yego dadi. Hirwa. Yego. Nukuwa ngo igitaramo cya Riderman na Chris Easy. Yego. Na Bruce Melody yeah. Wakwepce bara bahanzi kubera ko hari uburyo atari kugaragara mu mwandiko kandi ibyo bintu ntabwo ndi kubibesha yeah. Wowe nk'umupromoter ufite ibyo uzasobanura yeah. Njyewe mu buzima bwanjye impamvu ndekuye ibi bintu si uko ntari kuza hano ngo mbabwire ku ndirimbo yanjye yeah. Indirimbo yanjye yagonze viral nta n'ikindi kintu ndi kuvugana nawe yeah. Mwambabarira hirwa yego Mwamba wara ibintu tukabireshira ahantu tukazagaruka mu mwandiko cyangwa ufite ikindi kintu giye kumbwira. Nyamamariza y'inshuti yawe ifata kumavuta ariko se reka dufunge ikintu.
Baruza mwiti fata mwagu. Waya tumireka, tumireka. Wale zindyo vini tukabireka. Naba tumireka. Nona sura shaki jichi irwa. Mufegoka chie tu ikome. Na kini njene ya kumufuga. Kandari wawo mbanurwa yewu. Waya. Na amaze ngo kukupromoti ingira, amaze kukoza mbanurwa ya kongo. Ingumo shiza. Zawa inyeshi. Neka desuwaze chingani. Rakuze wafura. Neka mweze mpromoti ingira mbimbo yawe, tukuchara wiki. Wawo yi promoti ingas. Wari kurwanya ariza kujya gukomeza ku promoting yishimye no kuri Insta. Oya. Ahantu hose nayishyizeho. Ngaho shira shira kuri Instagram, ushyire kuri Twitter, TikTok, ahantu hose. Reka mite nyipininga no ku Insta. Ese ubundi hirwa. Yego. Igihe tumaze igihe gukorane. Yego. Wampaye bitanu. Shaka bitanu. Mm. Hanyuma reka ngura bombe ku gati none nge muhe bitanu. None ubwo rwego rwenda rubonye. Ntabyo muhaye. Byihorere. Ntabyo muhaye. Nta kugerezezaga. Kugerezaga ubwo ubwo washomye. Njyewe nshomye. Ariko asaga agakwito. Ngaho urebye uyu musazi. Mujyamana. Muvane. Hari ukuntu buriya umwana yizi. Hari ikibazo hirwa ajya agira. Kandi hirwa buriya ikibazo kiwe ni njye muntu ukizi. Njye niyo mpamvu bamusabiye ibinyenye rega. Sinabimusabiye. Wenyine uri muganga. Wowe uri dogita. Uri muganga. Abantu bari bakomeje kugira ngo ndakoze wa mfura urakoze cyane mfura.